Wega nimuyikomere, nimuyikomere, nimuyikomere. Bayihaye umuneke, ngira ngo uri kubibona. Irawirukankanye maze yicara hariya, tangira kuwutonora. Ntabwo iwurira aho rwose, kuko kirazira cyane ko ifite ubwenge twagereranya nk'ubw'umuntu. Igira vuba vuba cyane nk'ifite appétit, kimwe n'uw'umuntu wese ushonje, yaba ari ibyo abonye abiguze cyangwa abihawe. Uko ubibona iricaye, ibishishwa ng'ibiriya irabisize kandi irigendeye. Irareba mu ngarane aho bashyira imyanda kugira ngo irebe ko hari ikindi kintu n'ubundi yakuramo. Birayishobeye, yuriye hariya kugira ngo ijye ahitegeye. Ntabwo itinya abantu. Ngira ngo urabona ko umubyeyi aratambutse, arayirora, iritambukira, irakomeza. Murabibona, dore ngiyo rwose iriho irashyoma igira ngo irongera irabifashe. Mwamaze kubibona, ntabwo mbabeshya. Ifashe umuneke nanone, kandi dore nanone uburyo butonora ni vuba vuba, kandi atari ko njye ku ruhande cyangwa se njye ahitegeye. Igihe hejuru y'inzu, murabibona ko ari ahitegeye rwose, aho itari buvangirwe. Umuco w'Abanyarwanda kirazira kurira ahagaragara, nayo niko ibigenje. Ni hejuru y'inzu y'umugabo umwe hano w'umuvuzi gakondo. Ye, ese murayirora nkuko nanjye nyirora? Dore ngiyo, bayita inkende. Ngiyo rwose. Nzi ko utari burambirwe kugira ngo nawe urebe ibyo ikora. Ni kimwe n'iby'umuntu burundu burundu. Ntabwo mbabeshya, ntabwo mbabeshya. Ibyo ukora byose ubikoresheje intoki, nayo niko ibigenza. Ibyo ukoresha umunwa, ibikoresha umunwa, niko ibigenza neza neza. Yibereye aharengeye cyane. Ufashe ifoto uri hasi, uba uri gufotora ikirere. Yibereye hejuru y'inzu, muri kubibona. Ntabwo mbabeshya, si ngiyo? Reka tuyitegereze turebe. Iriturije, iravuga iti: "Hano haratekanye, nashoboraga guterwa ibuye, ariko hano haratekanye neza cyane." Iratuje rwose. Yavuye mu ishyamba rya Nyungwe, yiyizira hafi mu baturage, aho ishobora kubona umuneke byarayigoraga. Ahubwo uribaza ngo ntabwo izagira ibibazo? Ibyo bayigaburira byose, uribaza ngo bifite isuku ku ruhe rwego, cyane ko biba byakozwe n'intoki z'abantu, utamenya ngo zakoze ibiki? Uwo muneke barawunaga hasi, ntuzi ngo uguye hehe. Ayo niyo makenga gusa, nta kindi. Ayo niyo makenga gusa, nta kindi. Amajwi yo murayumva y'abarangaye n'abariho bashungera.